Intangangabo ni uturemangingo tuboneka mu masohoro y'umugabo, tukaba dushobora kurema umwana igihe duhuye n'intangangore. Utu turemangingo tugira uko tubaho ndetse n'aho tuba. Kuva umuhungu ageze mu bugimbi, ni ukuvuga atangiye kwiroteraho kugeza abaye umusaza rukukuri, intangangabo ze buri munsi zirakorwa zigakura. Muri iyo myaka yose aba ashobora gutera inda, mu yandi magambo yabyara. Uyu munsi tugiye kureba umwanzi ukomeye w'intangangabo ukwiriye kwirinda niba wifuza guhorana intangangabo nzima. Turareba niba ushobora kongera umusemburo wa testosterone nk'inkingi ya mwamba mu gutunga intangangabo nzima ndetse no gukora imibonano mpuzabitsina. Turareba kandi zimwe mu ndwara zifata intangangabo zigatuma umugabo atabyara. Turarebera hamwe bimwe mu bintu byafasha abagabo kongera amasohoro ndetse n'intangangabo. Ngewe waguteguriye nkaba ngiye kukugezaho iki kiganiro. Wirishimwe niko nitwa, iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe, ngo haye ikaze. Yemwe we gendaho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. Buri segonda hakorwa byibuze intangangabo 1000 kuva utangiye kwiroteraho kugeza ushaje. Mu cyegeranyo ni ukuvuga ku myaka 14 y'ubukure, uretse ko hari n'abageza ku myaka 18 batariroteraho. Iterwa n'ibyo urya, aho uba, akoko n'imikorere y'imisemburo yawe. Ubwo ushaka kumenya intanga zikorwa mu mwaka, wafata 1000 ugakuba n'amasegonda agize umwaka. Bisobanuye ko wafata 1000 ugakuba n'iminsi 360 ugakuba n'amasaha 28, iminota 60 n'amasegonda 60. Iyo usohoye rimwe hasohoka byibuze miliyoni 200 z'intanga mu masohoro. Ariko iyo usohoye uri gukora imibonano mpuzabitsina, intanga imwe gusa niyo iba ifite amahirwe yo guhura n'intangangore. Nubwo uzumva amasohoro aba ashyushye, ariko burya ubushyuhe bwinshi ndetse n'ubukonje bwinshi byangiza intanga. By'umwihariko ubushyuhe burengeje degere Celsius 39 si bwiza ku ntanga. Uzareba iyo hakonje amabya ariyegeranya, waba ushyushye akikwedura. Byose ni ukugira ngo ubushyuhe bukenewe ntibuhinduke. Niyo mpamvu yaremwe anagana, kuko mu mabya habamo imyunyu ishobora kwangiza intanga iyo zihatinze. Niyo mpamvu ku bantu basohora byibuze inshuro imwe mu cyumweru baba bafite intanga nzima cyane kuruta abandi. Ni nacyo gitera kwiroteraho. Izigiye gusaza zirasohoka. Burya 90% by'intanga sohora ziba zifite ubumuga. Zimwe nta murizo, izindi imitwe ibiri, izifitemo ibinure, gusa bene izo zipfira mu nzira. Abantu bahora ahantu hashyushye cyane nko mu nganda, abakoresha ibimashini bishyushye cyane bakunze guhura n'ibibazo byo kubyara kubera ko batabasha gukora no gusohora intanga zizira umuze. Nubwo zikorwa buri munsi, ariko kugira ngo intanga ibe ikuze bisaba byibuze amezi 2. Intanga izavamo umukobwa n'izavamo umuhungu ziba zimeze kimwe, gusa izavamo umukobwa igenda gake kandi ikagira uburambe. Niyo mpamvu burya amahirwe yo kubyara umukobwa aba aruta ayo kubyara umuhungu ku bantu bakora imibonano mpuzabitsina buri gihe cyangwa kenshi. Intangangabo iyo zitari mu muntu ntizirenza amasegonda 30 zitarapfa. Gusa iyo ziri mu muntu, nk'iyo usohoye mu mugore, zimara hagati y'iminsi 2 kuri 5 zikiri nzima. Ibi biterwa n'uko hari ubushyuhe zitihanganira. Munsi y'imyaka 40 niho intangangabo ziba zigifite imbaraga zihagije. Nyuma yayo zitangira gucika intege. Abantu babyibushye cyane bafite BMI irenze 30, abanywa itabi, inzoga nyinshi, bagira intanga zidafite imbaraga n'amasohoro make ugereranyije n'abananutse cyangwa abatanywa itabi cyangwa abakoresha inzoga nkeya. Intangangabo zigira uburinzi kuko zo zigira DNA imwe ituma yerekana ko umuntu ufitanye isano nyinshi kuruta utundi turemangingo tw'umubiri. Abasirikare b'umubiri baba bazibona nk'umwanzi wabinjiriye. Gusa umubiri uba ufite bariyeri ituma nta basirikare bajya kwangiza izo ntanga. Ariko ku mugabo wafunzwe burundu vasectomy, iyo bariyeri ivaho. Kwikinisha ntacyo bihindura ku mikorere n'imiterere y'intanga, gusa byangiza mu bwonko cyane. Ushobora kongera umusemburo wawe wa testosterone. Umusemburo wa testosterone ni umusemburo w'ingenzi cyane cyane ku bagabo, kuko ufasha byinshi harimo kugira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, kongera uburemere bw'amagufa n'imikaya. Muri make niwo musemburo ugaragaza imiterere ya kigabo. Uyu musemburo ukorwa cyane ku bwinshi mu gihe cy'ubugimbi. Hanyuma uko umuhungu agenda akura asaza, ugenda ugabanyuka. Ni gute wamenya niba urugero rwa testosterone yawe ruri hasi? Uretse ibizamini bikorerwa mu isuzumiro laboratwari, hari bimwe mu
bimenyetso bikwereka: kugabanuka k'ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, kubura ubushake bwo gutera akabariro, kunanirwa kubikora, amagufa yorohereye, imikaya yoroshye cyane no kwiyongera kw'ibinure. Mu gihe wumva ufite ibi bimenyetso, ni ngombwa kwisuzumisha kwa muganga ugahabwa inama n'imiti. Gusa mbere y'uko ubigera hano twaguteguriye ibintu bisanzwe ushobora gukora bikaba byakongerera uyu musemburo mu mubiri. Hano hari ibintu 5 bisanzwe naguteguriye wakora ukongera umusemburo wa testosterone. Hari ukugabanya ibiro. Abagabo babyibushye cyane nibo bakunze gusanga bafite urugero rwa testosterone ruri hasi. Mu gihe ufite ibiro byinshi rero birengeje urugero rwawe, ni ngombwa kubigabanya kugira ngo ufashe umubiri wawe gukora neza uyu musemburo wa testosterone. Ikindi ni ukugabanya ingano y'isukari ufata. Isukari mu maraso, blood glucose, igabanya ku rugero rungana na 25% urugero rwa testosterone irimo gutembera mu mubiri. Ni ngombwa kugabanya ibiryoherera ufata mu rwego rwo kwirinda ko isukari mu maraso yazamuka, bityo uyu musemburo ukagabanyuka. Ikindi ni ugukora siporo cyane. Nk'uko bigaragazwa n'ubushakashatsi, gukora siporo cyane izakomeza imikaya nko guterura cyangwa se gukora izindi zikoresha imbaraga nyinshi. Byongera urugero rw'umusemburo wa testosterone. Niyo mpamvu uzasanga abantu bakora siporo cyane ari bo bahorana imbaraga zo gutera akabariro, bakaba bishimye kandi bafite imbaraga nyinshi. Ikindi ni ukurya ibinure byiza. Ibinure byiza, ibyo twita healthy fat, umubiri wawe urabikeneye ngo ubashe gukora uyu musemburo ku rugero rukwiriye. Zimwe mu ngero z'ibinure byiza twavuga nka avoka, utubuto duto twa macadamia, ubunyobwa na soya, ndetse n'ibikomoka ku matungo nk'amata, inyama n'ibindi. Ikindi ni ugusinzira bihagije. Ubushakashatsi bwasohotse mu kinyamakuru Journal of American Medical Association bwerekanye ko kudasinzira bihagije bigabanya urugero rw'umusemburo wa testosterone cyane. Ku muntu mukuru ni ngombwa kuryama byibuze amasaha 7 ku 9 buri joro. Niba wifuza kugira urugero rukwiriye rw'uyu musemburo wa testosterone rero ryama amasaha akwiriye. Ngibyo muri make ibyo ushobora kwikorera ukaba wakongera umusemburo wa testosterone. Gusa igihe wumva uri ku rugero rwo hasi cyane, ni ngombwa kwitabaza abaganga bakagufasha. Twihuse reka turebe umwanzi ukomeye w'intangangabo ukwiriye kwirinda niba wifuza guhorana intanga nzima. Ubushakashatsi bwashyizwe ahagaragara bugaragaza ko abantu babana byemewe n'amategeko bagera ku kigero cya 15% bagira ibibazo byo kubura urubyaro, kubera ko usanga intanga z'abagabo zarangirijwe no gukoresha ibintu bizangiza. Ibi bibazo bigenda biba imbogamizi, byatumye abashakashatsi bo muri kaminuza zitandukanye bagaragaza ibintu 5 bigira uruhare mu kwangiriza intanga z'abagabo. Icya mbere ni ukunywa ibiyobyabwenge. Ku bantu basanzwe batumura ku gatabi, usanga bafite ingorane nyinshi zo kwangirika k'umubiri, ariko abanywa ibiyobyabwenge cyane cyane marijuana bo ni akarusho kuko bituma intanga zabo zangirika. Nk'uko abashakashatsi bo muri kaminuza ya Buffalo babigaragaje, mu ntanga zakorewe ubushakashatsi ku bagabo bafashe kuri marijuana, byagaragaye ko intanga zabo ziba zifite ingufu nkeya ku buryo kubyara biba ari ikibazo. Icya kabiri ni ugukoresha mudasobwa uyiteretse ku bibero. Akenshi usanga abantu bafata za mudasobwa zabo bakazishyira ku bibero byabo bumva ko ntacyo bitwaye, ariko ubushakashatsi bwakozwe byagaragaye ko ibi byangiza intanga. Abahanga bakaba banakomeza batanga inama ko biba byiza gukoresha imashini uyiteretse ku meza cyangwa se ku ntebe zabugenewe. Icya gatatu ni ukujya muri sauna. Abantu benshi bajya muri sauna kugira ngo bananure imitsi ndetse babashe kugabanya ibinure mu mubiri. Abashakashatsi bo muri kaminuza ya Padova yo mu Butaliyani bagaragaje ko ibi nabyo ari bimwe mu byangiza intanga z'abagabo, kuko ahantu usanga hakorerwa sauna akenshi haba hashyushye, kandi ngo kwegereza udusabo tw'intanga ahantu hashyushye si byiza kuko bituma zicika intege maze kubyara bikaba ingorane. Icya kane ni ugukora imirimo itera umunaniro ukabije. Muri ubu bushakashatsi bwakozwe byemejwe ko umunaniro ari imwe mu mpamvu zatuma umuntu agira ibibazo mu kubyara, kuko umunaniro ukabije ugira ingaruka mu kwangirika kw'intanga zigatakaza ingufu. Ibi ngibi byagaragajwe n'abashakashatsi bo muri kaminuza ya California Davis, kandi bagashishikariza abantu kujya bafata umwanya wo kuruhuka mu buryo bwo kurinda amagara yabo kuko araseseka ntayorwe. Icya gatanu rero ni ukurya inyama zanyuze mu nganda. Usanga abantu benshi bakunda ibintu binyuze mu nganda, nyamara
akenshi usanga atari byiza ku mubiri. Ku bagabo ho ingorane zikomeye cyane kuko inyama zaciye mu nganda zigira uruhare rukomeye mu kuba zatuma urubyaro rubura mu muryango kubera ko umugabo aba atakibasha kugira intanga zitanga umwana. Mu bushakashatsi bwakozwe byagaragaye ko abagabo bakunda izi nyama usanga nabo bagira ikibazo cyo kubona urubyaro. Nubwo bibabera imbogamizi ngo kubirira amafi nta ngorane nk'izi bagira, ariyo mpamvu bashishikariza abagabo kurya amafi kurusha uko barya inyama zivuye mu nganda. Ibindi bishobora gutuma abagabo baba ingumba rero, ibintu bishobora gutuma umugabo aba ingumba bigenda bitandukanye bitewe n'uko umugabo yakuze mu bugimbi bwe, indwara yagiye arwara mu buto bwe, cyane cyane indwara y'iseru, nimba yarigeze kubagwa, akazi k'uwo mugabo akora cyane cyane abakora akazi gatuma bahora ahantu hashyushye cyane, ahantu hari imirasire ihumanya cyangwa se iyindi myuka cyangwa ibindi bintu bihumanya. Ibindi bintu bishobora gutera ubugumba ku mugabo rero harimo kunywa inzoga cyangwa se itabi, ubumuga bwo mu mutwe bwabo bugaragara inyuma cyangwa se ubundi budapfa kuboneka urebye umuntu inyuma, trouble psychologique. Ubu bumuga bushobora gutuma udashobora gukora imibonano mpuzabitsina neza ndetse rimwe na rimwe bikaba byamunanira burundu. Hari ibimenyetso bimwe na bimwe bigaragaza ko umugabo afite imisemburo ngabo mike testosterone, nko kutagira amoya ku mubiri cyangwa kugira amatako arimo ibinure byinshi. Igikunze gutuma abagabo baba ingumba ni ukugira intangangabo zitujuje ubuziranenge. Ibyo akenshi abantu barabivukana, usanga imiyoboro imwe n'imwe y'intanga atari mizima, rimwe na rimwe udusabo intangangabo ntitumanuke ngo tujye aho twagenewe kujya tukigira hejuru, cyangwa se twamanuka aho tuvuye ntihifunge tugahora tuzamuka, ndetse ibyo bigatuma tudakura neza cyangwa ngo dukore intangangabo nzima. Dore rero zimwe mu ndwara zifata intangangabo zigatuma umugabo atabyara. Iya mbere ni azosperm, itagira intangangabo mu masohoro, akaba arigosperm, umubare w'intangangabo uri munsi ya miliyoni 30 kuri mililitiro imwe. Iyindi ni astenosperm, intangangabo zidafite umuvuduko uhagije, na teratosperm, umubare w'intangangabo zifite imiterere itariyo aba ari munini cyane. Iyo umugabo afite ibyo bimenyetso bitatu bya nyuma icyarimwe, amahirwe yo kubyara aba ari make cyane, nubwo rimwe na rimwe ashobora kubyara ariko aba ari nk'impanuka. Azosperm yo ntabwo mu mavuriro asanzwe bayivura, icyakora ubuvuzi bwa gishinwa bukoresha imiti yo mu rwego rw'imyunganiramirire food supplement irabafasha ubwo burwayi bugakira. Umugabo wahuye n'ubu burwayi bune butuma umugabo atabyara, ni byiza gukoresha imiti y'umwimerere irimo Revive, Golden Hyper, Cafeziprise na Spirulina, ifasha abagabo bafite ubu burwayi uko ari bune kubona urubyaro. Ni imiti ikomoka ku bimera gakondo by'Abashinwa ariko itunganyijwe mu buryo bw'ibinini, ikaba iri mu rwego rwa food supplement. Iyi miti ntigira ingaruka n'imwe ku muntu. Bimwe rero mu bintu byafasha abagabo kongera amasoro ndetse n'intangangabo, kugira amasoro menshi ndetse n'intangangabo ni kimwe mu bimenyetso byerekana ko umugabo afite imisemburo ya kigabo myinshi testosterone, ndetse n'ubushobozi bwo gutera inda bidasubirwaho. Hari byinshi bibangamira intangangabo aribyo tugiye kukubwira. Ubundi amasohoro ashobora kugabanuka bitewe n'impamvu zitandukanye zirimo ubushyuhe, umunaniro, ibitekerezo byinshi, indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, kubangamira amabya n'ibindi. Ubwo rero irinde kubangamira amabya yawe. Hari impamvu iki gice cy'umubiri cyaremewe hanze y'ibindi kandi kikaba gikenera ubwisanzure. Iyo amabya yagize ubushyuhe bwinshi ntabasha gukora amasohoro ahagije. Ugomba kuyarinda ubushyuhe bwinshi mu nganda, mu modoka, cyane ahegereye moteri, sauna, gukaraba amazi ashyushye n'ibindi. Kwirinda kurarana imyambaro y'imbere kugira ngo ibice bikora amasohoro bitabangamirwa, no kwirinda kwambara imyenda y'imbere iguhambiriye cyane. Ikindi, irinde kwambara imyenda ikomeye, ndetse byaba byiza wirinze kwambara ikariso twakwita mpande eshatu keretse mu gihe ugiye gukora siporo, ahubwo ukambara imwe ijya kuba nk'agakabutura izwi ku izina rya boxer kuko ariyo itanga umudendezo. Icya kabiri ni ukuruhuka no kunywa inzoga nkeya. Indi nama ku bagabo ni ukuruhuka no guhindura ibitekerezo. Kunywa inzoga nkeya
no kwirinda itabi n'ibindi biyobyabwenge bitandukanye. Icya gatatu ni ugukora siporo. Hari kandi gukora siporo zitagamije kunaniza umubiri. Siporo ni nziza kuko ituma habaho ikwirakwizwa ry'imisemburo wa testosterone mu mubiri, kandi iyi misemburo niyo ifasha mu ikorwa rya ya masohoro. Siporo nyinshi nayo ituma habaho indi misemburo yitwa adrenosteroid, ituma habaho kugabanuka kwa testosterone. Gutwara igare na moto igihe kinini nabyo ni ibyo kwirinda. Nanone umubyibuho ukabije ni uwo kwirinda, umugabo akihutira kwivuza kare mu gihe arwaye indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina nk'imitezi, imburugu n'izindi. Icya kane ni ukurya indyo yuzuye. Kugira ngo amasohoro yiyongere, umugabo akwiye kurya indyo yiganjemo ibifite amavuta make, bikungahaye kuri poroteyine, imboga n'ibinyampeke. Ikindi kigarukaho ni ubunyobwa, amazi menshi, ikawa, ibiribwa bitukura nk'inyanya mbisi, inkeri, beterave n'ibindi, avoka, imineke, inyama z'inka ndetse n'urusenda. Hiyongeraho shokora yijimye ikunze gutangwa ku munsi w'abakundanye wizihizwa ku ya 14 Gashyantare. Ikaba ikungahaye ku binyabutabire byo mu bwoko bwa L-arginine hydrochloride, bizwiho kongera imisemburo wa testosterone na estrogene ku bagabo. Iyi misemburo yombi itera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Reka dusoreje rero ku bintu bine ushobora kurya ukongera intanga zawe, bityo ugasezera ibyo kubura urubyaro burundu. Niba wowe n'umufasha wawe mufite ikibazo cyo kugira ikibazo cy'intanga nke ku buryo biba ngombwa ko ujya kwa muganga kwiyongeresha ibi bintu, uramutse ubikoze nta kibazo wakongera kugira. Hari ababura urubyaro bakitana ba mwana, nyamara ikibazo cyoroshye bagikemura mu gihe wakubahiriza ibi tugiye kukubwira. Kuba umugabo yabura intanga ni ikibazo kiri hose. Ku bantu batazi ikiba kibitera, ni nabo bigora kumenya icyo bakora mu kuzongera. Nk'uko urubuga rwitwa healthline.com rwanditse ko abantu bakundana cyangwa se babana batandatu, umwe muri bo aba afite ikibazo cyo kubura intanga, kandi iyo nyigo isobanura ko umugabo umwe muri abo batandatu aba afite intanga nkeya. Kubura intanga bishobora gukemuka mu gihe ufite icyo kibazo ubikurikiranye hakiri kare. Kugira intanga zihagije bifasha umugabo kubyara hatabayeho izindi nyunganizi zo kwa muganga. Libido ni ijambo rikoreshwa mu gusobanura igihe umugabo ahora ashaka cyane imibonano mpuzabitsina. Bimwe ushobora kurya ukongera ubwo bushake rero byitwa aphrodisiaque. Icya mbere ni ugufata D-aspartique. D-aspartique, DAA, ni aside ubusanzwe iboneka mu biribwa bikungahaye ku myunyungugu ya poroteyine, ikaba yongera intangangabo. Inyigo igaragaza ko gufata amagarama 2.7 ya DAA, D-aspartique, mu gihe cy'amezi 3 byongera testosterone ku ijanisha rya 30 kugeza kuri 60%. Noneho uturemangingo twa sperm ku kigero cya 60 kugera 100%. N'urugero rwo gutera inda narwo ruriyongera. Icya kabiri ni ukurya ibirimo vitamini C. Kurya ibirimo intungamubiri za vitamini C ibiri mu byongera intangangabo. Nibura umuntu ufata ibirimo vitamini C ku magarama 1000 inshuro 2 mu gihe cy'amezi 2 bimwongerera ikigero cy'intangangabo ku ijanisha rya 55%. Hari ubundi bushakashatsi bwakorewe mu Buhinde bwerekanye ko nibura umugabo ufata amagarama 1000 za vitamini C inshuro 3 mu mezi 3 aba afite amahirwe yo kutangirika kwa DNA, ari nayo ntandaro yo kugabanyuka kw'intangangabo. Ibiribwa wayisangamo birimo ibijumba, imineke, indimu n'inkeri ndetse n'ibindi. Icya gatatu ni ukurya ibirimo vitamini D. Ibiribwa birimo vitamini D byongera intanga ku bagore no ku bagabo. Gufata ibirimo iyo vitamini ku kigero cy'amagarama 3000 mu gihe cy'umwaka byongera intanga ku gipimo cya 25%. Uko ugira vitamini nyinshi mu mubiri niko uba ufite intanga nyinshi. Bimwe mu byo kurya wasangamo vitamini birimo amafi, umuhondo w'igi, ibinyampeke n'inyama zitukura. Icya kane ari nacyo cya nyuma rero ni ukurya ibirimo zinc. Ikinyabutabire cya zinc ni bimwe mu biribwa bikungahaye ku myunyungugu, aho usangamo nk'amagi, amafi, inyama n'ibindi. Inyigo zitandukanye zisobanura ko umugabo urya ibikungahaye kuri iyo myunyungugu y'ubutabire bwa zinc aba afite amahirwe yo kugira intanga zihagije.
Naha rero dusoreje isomo ryacu, mwakoze kubana natwe, komeze kwitaho, mugire ubuzima bwiza n'umuryango wishima. Ngewe wakugezagaho iri somo Wirishimwe niko nitwa. Iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe. Ndabashimiye. yemwe we gendaho turatsinze 250 nukuri ndabemeye.